Imana ishimwe. Reka dukomeze icyigisho cyacu kuri gahunda yo kugira inama umuntu ngo ahindukire asanga ibyanditswe byera kuko byiteguye kumugirira neza. Ikindi asanga ibyanditswe byera ntabwo ari byo bizasanga umuntu, bifite imbago. Ababyanditse bose bari bayobowe n'Imana, kandi Imana ntabwo ari izahindukirira umuntu. Yaramuhindukiriye bihagije, itanga Yesu, ibyo birahagije. Impamvu tugiye kureba imirongo imwe abasibanganya ibimenyetso bagiye guheraho. Iyo mirongo Matayo 24 n'umurongo wa 42 na Matayo 25 n'umurongo wa 13 na Luka 12 n'umurongo wa 35 kugeza 36 n'ibyahishuriwe Yohana ibice 3 n'umurongo wa 11 na 22 n'umurongo wa 7 ndetse n'uwa 12 n'uwa 20. Iyo mirongo yose iyo mvuze iravuga ngo Yesu araza vuba. Ijambo ry'ingenzi ku mukristo, ijambo ry'ingenzi umukristo akwiye kugenda, umukristo ufite intego yo kujya mu ijuru, ni ukuba maso. Yesu bamubajije igihe azagarukira, ntiyakivuga, ariko avuga ibimenyetso. Arangije arababwira ati mube maso. Yatanze urugero aravuga ngo iyaba umuntu yarazi igihe umujura yazira gucukura inzu ye, avuga ngo yabaye maso kugira ngo inzu ye idacukurwa. Ariko ikibazo gihari, ikibazo gikomeye, ikibazo giteye ubwoba, iri jambo ryo kuba maso ngo abantu bahore biteguye ko Yesu yagaruka rimaze gusiba mu bitekerezo by'abakristo. Iyo witegereje neza ukareba ubuzima bwabo, ubundi umuntu ufite urugendo mu kanya uramubona ukamumenya. Mukristo ufite urugendo mu kanya, mu buzima busanzwe umuntu wese ufite urugendo mu kanya ubona ibimenyetso bigaragaza yuko mu kanya ari buze kugenda. Ariko iyo witegereje ubuzima abantu babamo, iyo witegereje ubuzima bw'abantu babamo kandi bizera Yesu, ubona nta numwe witeguye yuko mu kanya hari ikintu cyabo. Yesu yatanze ibimenyetso 7. Ibyo bimenyetso uko ari 7 bishamikiye ibindi bimenyetso byinshi. Ariko ikimenyetso cya mbere ngo ubwenge bwa benshi buzagwira, Danieli ibice 12 n'umurongo wa 4. Ikimenyetso cya kabiri ngo umutini n'ibindi biti bizatoha. Icyo ni ikimenyetso cya kabiri. Bishatse kutubwira yuko Yesu ntabwo yagomba kugaruka Isirayeli ari we mutini n'ibindi biti ari byo bindi bihugu bitarabona ubwigenge. 1948 Isirayeli yabonye ubwigenge, n'ibindi bihugu bigenda bibona. Nta gihugu na kimwe kitarabona ubwigenge. Yaravuze ngo umutini n'ibindi biti bizatoha. Luka ibice 21 umurongo wa 29 n'umurongo kugeza kuri 30. Ikindi kimenyetso cya gatatu aravuze ngo ubutumwa bwiza buzakwira mu mahanga hose. Ubutumwa bwiza amahanga yose. Yesu ntabwo azaza hari umuntu utarabwirwa ubutumwa bwiza. Ubu ngubu noneho byaroroshye, bwa bwenge bwo gusobanukirwa, bwo kumenya, bakoze ikoranabuhanga rikwira isi yose. Nta hantu ubutumwa bwiza, nta muntu wazajya kuvuga ngo ntiyabwumvise n'utashaka kubwumva, ariko ubutumwa bwiza bwakwiriye isi yose. Mariko 13 n'umurongo w'10. Icya kane, abantu ngo bazaba badashobora kwihanganira inyigisho nzima. Icyo ni ikimenyetso cya kane. Inyigisho nzima zivuga ku by'ubugingo, zitavuga ku bw'imibereho, ntabwo abantu bazaba bazikunda, ntabwo bazaba bazishaka. Bazaba bavuga ku nyigisho zihuza n'imibereho myiza y'abantu. Ubuzima, guhindura ubuzima, guhindura karitiye, guhindura ibihugu, guhindura ibyiciro, nizo nyigisho abantu bakeneye, nizo. Ariko ngo izindi zishobora kuvuga zivuga ku bugingo, zitazana amakano ko guteza imbere umubiri, ntabwo bashobora kuzazihanganira. Icya gatanu,
ngo intambara n'impuha zazo. Ibyo ngibyo byo uwo we wese nta utabyumva. Intambara zirahari, hari iz'igihugu gitera ikindi, hari n'iz'umuntu afitanye n'undi. Intambara zirahari n'impuha zazo. Ntushobora kumva amakuru uhereye mu gitondo, haba kuri telefone, haba kuri radio, haba kuri televiziyo, utarumva iby'intambara. Icya gatandatu, ikimenyetso cya gatandatu ngo ni indwara z'ibyorezo. Ibyo ni ibintu bigaragarira amaso, ariko icyanyuma, ikimenyetso cyanyuma kandi ari nacyo gikomeye. Ikimenyetso cyanyuma kivugwa mu rwandiko rw'Abatesalonike rwa mbere ibice 5:3 ngo ni igihe abantu baza bavuga ngo ni amahoro nta kikibazo. Ibyo ngibyo ni ibintu abantu abangaba basibanganya ibimenyetso bashaka kwereka abantu yuko nta kikiba Yesu nta kigarutse. Harimo n'abanyamadini babitangaje baremeza ngo Yesu nta kigarutse, ariko amakuru hari Yesu azagaruka. Yesu araje, yaravuze ubwe ngo ndaza vuba. Naravuga ngo nzanye ingororano. Reka tuvuge kuri iki cyaha cyo gutuka umwuka wera abantu banyuramo batangiye kunyuramo, batangiye gukora, kandi kenshi rimwe na rimwe bakagitera batakizi, bagatera izo ntambwe batabizi. Ubundi icyaha cyo gutuka umwuka wera ni icyaha gikomeye. Reka nyivuge noneho nitonze. Iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo ibice 12:31 haravuga ngo ni icyaha cy'iteka ryose. Ni ukuvuga ngo ni icyaha cyo muri iki gihe, mu gihe kizaza ngo kikazahoraho iteka. Iyo umuntu agikoze ngo kimugumaho. Icya kabiri, iyo usomye muri Mariko 3:29 haravuga ngo ni icyaha cyo gutuka umwuka wera. Wasoma mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5:16 haravuga ngo ni icyaha cyicisha. Icyo cyaha cyicisha gisobanurwa mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere ni ukwemera gutera intambwe ugasobanura ibyanditswe ugendeye ku bihendo by'isi. Niyo bakubwiye ubuzima bwiza ugatushyira mu mubiri, ariko ubuzima bwiza Imana ivuga ni ubuzima bwo mu mwuka, kuko mu mubiri uyu munsi nubwo umeze neza ejo waba warwaye. Umubiri ni umubiri, byanze bikunze kuva icyaha cyinjira nta garanti umubiri ufite. Ibihendo ugasobanura ijambo ry'Imana ugendeye ku bihendo by'isi. Matayo 13:16 kugeza kuri 23. Ijambo ry'Imana rikavugwa, we wajya kurisobanura ukagerageza kurisanisha n'ibihendo by'isi. Icya kabiri ni ugukerensa imbabazi z'Imana. Abantu bari barakerensa imbabazi z'Imana. Ubundi kuvaho umuntu yakoreye icyaha kugera, kuko ibihembo by'ibyaha ni urupfu, kuvaho umuntu yakoreye icyaha hari urugendo, kandi iyo umuntu akoze icyaha aba aciye inzira ijya ku rupfu. Ariko hagati y'aho umuntu yakoreye icyaha n'aho azahererwa igihano cyitwa urupfu hari imbabazi z'Imana. Ikibazo, abantu bamara gukora icyaha bakanyura iyindi nzira, ntibanyure ku mbabazi z'Imana. Ariko Imana irahari kugira ngo ibabarire umuntu, aho kugira ngo ahembwe urupfu, ahubwo ahembwe ubugingo buhoraho. Uburyo bwa gatatu bwo gutuka umwuka wera cyangwa gukora icyaha cy'iteka ryose ni ukuba waramenye Yesu ukamwizera nk'umukiza n'umucunguzi. Kubera ibibazo, kubera ibyo utekereje, warangiza ugahindura ukajya mu rindi dini ritemera Yesu ko yadupfiriye. Warasobongeye, warariye igaburo, waramenye kugira neza kw'Imana, warangiza ukabita ukajya mu idini ritemera ko Yesu yapfiriye abantu. Iyo ugeze aho hantu ukahagwa ukahapfira, uwo wanditse mu bantu batutse umwuka wera. Imana idufashe kandi Imana idutabara. Ubu ngubu turarwana urugamba, ariko urugamba turwana ntabwo ari urugamba rw'umubiri, turarwana na systeme ziriho. Imana idufashe kandi Imana itwiteho kandi Imana itugirire neza. Ubu ngubu Bibiliya ibyo ngo bayirega
kubera ibintu bimwe bagiye kubihindura ngo barabirega yuko bibiliya yanditswe n'abantu batize. Abantu ngo ni ibitekerezo by'abantu kandi ngo abantu batize. Ariko nagira nkubwire, iyo usomye mu rwandiko rwa 2 rwa Petero igice cya 1 n'umurongo wa 21 hatubwira yuko abandikaga bose babe barageze mu ishuri cyangwa batarageze mu ishuri ngo bari bayobowe n'ibitekerezo by'Imana. Umenye neza abariho bahangana na bibiliya bariho barahangana n'Imana. Nababwiye yuko iyo umuntu ajya gusiba ikintu abanza akagisiba mu bitekerezo by'abantu, yarangiza akajya gusiba inyandiko, yarangiza akajya gusiba umwimerere. Umwimerere ntibazashobora kuwusiba, ntibishoboka. Umwimerere uri mu bitekerezo by'Imana. Imana niba yaravuze ngo iki kirera ntabwo izigera yivuguruza ngo ivuge ngo kirirabura, ntibishoboka. Dushatse buri wese yakwitekerezaho agahindukirira Imana, akagendera mu mugambi w'Imana, izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro. Reka dusenge Imana. Ijambo ry'Imana muryakirane ubugwaneza. Ijambo ry'Imana ribafasha, ijambo ry'Imana ribahindura, ijambo ry'Imana ribagarurire mu mugambi w'Imana. Iby'ubuzima ni bugufi, ni bugufi, ni bugufi, ni bugufi, ni bugufi. Ariko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Imana ishimwe kandi Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Ndagushimiye Mana. Gushimiye kudahinduka. Gushimiye kuri umubyeyi wacu twese. Gushimiye kuri inyangamugayo. Gushimiye ko waduhamagaye kandi ukaduhamagara wo kwizerwa. Tunyuza mu butayu urahadutungira. Ntitwabuze amazi yo kunywa, ntitwabuze ibyo turya. Ndagushimiye yuko utuvanye mu Egiputa dufite umugambi kandi uzatugeza no mu gihugu cy'isezerano. Amaze kumva ijambo ryawe ubahe umugisha kandi umwuka wera buri wese umumenyesha icyo gukora. Urakoze kubyumvise, urakoze kubikoze. Bisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen.